Ndabasuje mwese mwahisemo gukurikira BTN kuri mugoroba uyu n'umwanya makuru hagiye kugaruka ku ngingo z'ingenzi zikurikira abafite abaho barwariye mu bitaro bya Muhima baratabaza nyuma yaho bangiwe kwinjira baje kugemura aho bavuga ko ngo hinjiraga watanze amafaranga gusa naho bamwe mu baturage bo mu karere ka Ruhango bari bigometse ku mabwiriza yo kwirinda icyorezo cya COVID-19 bavuga ko hari ahahuriye n'ikimenyetso cy'inyamaswa batangiye kuva kwizima anze Rwanda Robert Kyagulanyi uzwi nka Bobi Wine uri mu bahatanira kuyobora Uganda yamaganye bimaze kuva mu ibarura ry'amajwi by'agateganyo bigaragaza ko Perezida Yoweri Kaguta Museveni ariwe uri imbere mu majwi Reka mbaye ikaze mu makuru ku buryo burambuye n'amakuru mugiye kugezwaho nanjye Liliane Iradukunda abafite habaho barwariye mu bitaro bya Muhima biherere mu murenge wa Muhima ni mu karere ka Nyarugenge baratabaza nyuma yaho bangiwe kwinjira bavuga ko ngo hinjiraga watanze amafaranga gusa ibintu bashimangira ko ari ruswa iri gutangwa kuri ibi bitaro kugira ngo umuntu yinjire aje kugemura uwe urwaye ubundi na mu rwaza mfite mu bitaro nabyaye ku itariki 5 nana muruka kubyara ku itariki 5 nari ubwo naratashye njya mu rugo marayo iminsi ibiri umwana wanjye yarongera ararwara ndagaruka ubwo umugabo wanjye niwe muntu ndwaje nta murwaza mfite yaraje rera ngiye murageze aho ngaho ngo bamwaka amafaranga ageze arababwa ati ngiye nta mafaranga mfite barangije bahita bafata nawe barwana nawe ubwo rero niko kubacika ahita nzanira ibyo yaranzaniye hari ahepfo ahageze haza abayobozi baza kumutwara yarasanzwe n'ubundi aza kunsura uko yasaga atangaga amafaranga uko yasaga bayamwakaga yatangaga angahe ngo 500 ubu ngubu byagenze gute no mwitwize Manivete nkaba naraturutse Nyamirambo nje kugemura kuri ibi bitaro bya Muhima mfitemo umubyeyi wabyaye udafite umurwaza hagati aho ngaho rero naje nsanga ngo amasaha yarangiye tugomba gutegereza ati nta kibazo tugategereza haciye akanya haza umupapa baravugana biraho aza ku ruhande afata telefone afata indangamuntu ashyiraho hasi arambikaho amafaranga abaramuhereje yavuganaga n'abandi bo mugabo n'abari abantu bacunze umutekano hari aba basekirite abaramuhereje arambikaho amafaranga hasi agenda nyine nk'uwinjiye ahita amuhereza indangamuntu ifatanyije n'amafaranga umugabo abarinca baragiye mfite umukobwa wabyariye aha ngaha avuye urutonde none aje mugemuriye mpageze banga ko ninjije mbayatanze cyane sinzi amazina yabo ariko abantu batunyuraga bakatambuka tureba gutya batwaye n'ibikapu y'amajyaruguru aho nyuma yaho inzego z'ubuyobozi mu karere ka Musanze zisabye abafite amazu aciriritse ku muhanda munini unyura mu mujyi wa Musanze kuyasenya maze bakubaka amagorofa manini kuri ubu ngubu ngo amwe muri ayo mazu yaruzuye ariko ubwitabire bw'ayakoreramo bukomeza kuba buke mu gihe ubuyobozi bw'intara y'amajyaruguru buhumuriza ba nyiri ayo mazu ko bagiye gukora ubukangurambaga kugira ngo abashe kubona abayakoreramo Gaston Nirembere Tisomo munsi wa 7 nyamara baza kugira indi myumvire bafashe icyemezo kigetse cyo kwigomeka ku mabwiriza yo kwirinda icyorezo cya COVID-19 ibyo bavugaga ko ngo bashingiye ku byo basoma muri Bibiliya bifite aho bihuriye n'imeruka amazima ke Esperance ndetse n'abagenzi bagana na BTN TV mu minsi yashize nibwo inzego z'ubuyobozi mu karere ka Musanze zafashe icyemezo cyo kamaze yose akiriritse yo ku muhanda munini unyura muri uyu mujyi wa Musanze bene yo bagomba kuyasenya amazi bagakoresha ubuka byose bakubaka amazu ya etaje ajyanye n'igihe mu rwego rwo guteza imbere umujyi wa Musanze bamwe mu bari bafite amikoro basenyeye maze aciriritse bari basanganywe maze batangira kubaka ama etaje abatari bafite ubushobozi nabo bayoboka amabanki bafata inguzanyo kugira ngo nabo bashyire mu bikorwa icyemezo cyafashwe n'inzego z'ubuyobozi kuri bamwe muri ayo mazu yatangiye kuzura ndetse no gukorerwamo cyakora ngo ubwitabire ni buke nk'uko bamwe mu bo twaganiriye babigarukaho amazu ari kugenda yuzura amwe n'amwe turi kugaruka hagati mu mujyi ukora ko ama etaje ari kuzura izo nyubako bategetse kubaka ziri kugenda ziboneka aho bikiri imbogamizi wenda ho gatoya amazaruzura ahenze nyine nzi nawe nimba ari na credit yafashe nimba ari n'ahandi hantu ko amafaranga agomba kwishyura nabi kamubera imbogamizi abenshi na barafunze kwa n'amazu mato haje amashyashya abashyashya bazamo barabyungukiramo abadafite ubushobozi bari kujye bikanga bakagenda nyine ni ku buzima buteye kuri isi ndwe barahindagurika ubwo hari aho bizajya bigirira inyungu hari n'aho bizajya babihomberamo niko mbibona ubwo rero urebye nk'amazu nk'iyi miturirwa iri kubakwa ifitemo
ikibazo cy'abantu bake yababyitabira nko muri inzu yacu urebye occupation ishobora kuba iri nko muri kuri 60% kandi abantu bashuye amafaranga yabo bashaka ko babagana umva ari ntambwe nziza ko abantu bamenya ko izi nzu zihari abantu bakwitabira urebye nk'inzu dukoreramo ukareba imyubakire yayo hejuru hari kubona abantu mu gihe izindi dusanzwe tuzi ko hejuru ariho habura abantu hasi hakabona abantu wenda hasi kubera ko haba hahenze hagasa nk'aho hari kubura abantu ariko nanone hejuru haba hahendutsemo gake kuruta hasi mu rwego rwo gufasha abanyira yamaze kugira ngo batazahura n'ibihombo ubuyobozi bw'intara y'amajyaruguru burabahumuriza buvuga ko buzabafasha mu buryo bushoboka bwose kugira ngo yamaze yubatswa azabona abayakoreramo bityo bene yo bashobore kwishyura amadeni bagiye bafata mu mabanki nk'uko bisobanurwa na guverineri w'intara y'amajyaruguru Gatabazi Jean Marie Vianney abacuruzi bari mu mujyi wa Musanze abavuye Kigali bakaza gushora imari hano bazamuye amazu twifuza yuko banayazamura vuba akarangira ndetse tukazanasaba ko anatahwa ku mugaragaro kandi icyo twakwizeza bari kubaka amazu muri Musanze nuko tuzagira uruhare mu kubafasha ubukangurambaga bwo kugira ngo ayo mazu akoreshwe bityo akodeshwe abone abayajyamo bityo amafaranga bavanye mu mabanki ashobore kuba yakwishyura nubwo ubuyobozi bwasabye abafite amazu aciriritse yo ku muhanda munini unyura mu mujyi wa Musanze kuyasenya bakubaka amagorofa kugeza ubu kuri uyu muhanda haracyari amazu aciriritse atarasenywa ngo hubakwe amayetaje ngo bikaba byaratewe n'amikoro ataraboneka kuri bamwe dore ko kugeza ubu amazu bari wasanganywe afunzwe kubera ko batemerewe kuyakoreramo gusa ubuyobozi bukaba buvuga ko abanabo ko bizagenda kose ngo bazubaka mu byiciro bizakurikiraho Gasto Nirembere BTN TV arakoze Gaston Irembere rikatwerekeze mu ntara y'Amajyepfo aho bamwe mu baturage bo mu kagari ka Buhanda mu murenge wa Bweramana ni mu karere ka Ruhango bari bigometse ku mabwiriza yo kwirinda icyorezo cya COVID-19 bavuga ko ngo haraho ahuriye n'ikimenyetso cy'inyamaswa kivugwa muri Bibiliya aho bashimangiraga ko badashobora kwambara agapfukamunwa kuri ubu ngubu aba baturage batangiye guhindura imyumvire nyuma y'ubukangurambaga bwakozwe n'ubuyobozi muri aka gace Mahoro Samson abaturage bo mu murenge wa Bweramana ho mu karere ka Ruhango bari banze kwambara agapfukamunwa ndetse no gukurikiza amabwiriza yo kwirinda icyorezo cya COVID-19 kubera imyemerere yabo batangiye kuva kwizima banasubiza abana babo mu mashuri hari hashize iminsi mike bimenyekanye ko mu murenge wa Bweramana ho mu karere ka Ruhango hari abakristo bahoze basengera mu itorero ry'abadivantisi bo munsi wa 7 nyamara baza kugira indi myumvire bafashe icyemezo kigetse cyo kwigomeka ku mabwiriza yo kwirinda icyorezo cya COVID-19 ibyo bavugaga ko ngo bashingiye ku byo basoma muri Bibiliya bifiteho bihu uriye ni meruka amazima ke Esperance ndetse n'abagenzi bagana na BTN TV batubwiye ko ngo nyuma hekerezo cya COVID-19 cyadukiye maze insengero zigafungwa bajyaga bateranira mu ngo mu matsinda mato ngahano wahaje umwe mu bagore baturutse mu mujyi wa Kigali abigisha ko kwambara agapfukamunwa kwivuza ndetse no gukaraba intoki bifiteho bihure n'iminsi imeruka bityo badakwiye kubikurikiza amazima ke Esperance agana na BTN TV yatubwiye ko ngo kubera ko we yari asanzwe yivuza kwa muganga yamuteye kubitekerezaho ndetse asoma birasanga ibyo yabwirwa gari ibinyoma yewe rero narisanzwe ndi umudivantisti kandi n'uyu munsi ndimo kuko ntabwo bivuyemo nta nubwo nsabivamo isabato rero covid ishe insengero zikinzwe n'ubundi tukubahiriza umunsi wacu n'imana yacu tugasengera mu rugo haza kuza abantu b'inzaga ko bavuye i Kigali ngo bashinzwe gusura amatsinda abera mu rugo rero yaje kuza uwo mama araza aratwigisha niwe batubwiye ko agapfukamunwa ari icyaha ni nabyo bya mbere nabyumvise nta handi nigeze mbyumva ariko nashimye imana kuko nanjye nigiriyemo muri Bibiliya neza ndasoma nsanga ko agapfukamunwa atari icyaha ahubwo icyaha ni ukugomera imana kuko sinamaha nuko kwirinda atari icyaha cyangwa kwambara agapfukamunwa ahubwo icyaha ni ukugomera imana n'abagenzi bacu umuntu ufite imyumvire inama ya mbere namugira ni uko kwambara agapfukamunwa nta cyaha kirimo ahubwo ari ukwirinda iki cyorezo cya covid kirimo cyoreka imbaga y'abantu nyine bimwe nk'abikoraga by'umuhango ariko ubu ngubu ndashikiriza n'abandi kuko ndi no mu bantu barimo bagenda babwira abantu bafite iyo myumvire ko bagomba kwifasha hasi bamwe muri aba bana bari baracengewe n'izi nyigisho zipfuye maze bagata amashuri babwiye BTN TV ko ngo gukaraba intoki kwambara agapfukamunwa ndetse n'izindi ngamba zo kwirinda icyorezo cya COVID-19 bari barabwiye ko ngo bifiteho bihure n'ikimenyetso cy'inyamaswa kivugwa muri Bibiliya benshi bakunze kwita umubare w'inyamaswa 666 ndetse ko ngo nibabikurikiza nibapfa ngo batazajya mu ijuru
nukubera batubwira ko kwiga wambaye agapfukamunwa atari byo ngo ni ikimenyetso cy'umwanda banze bumva izindi bigisho bavuga bati kwambara agapfukamunwa ntabwo ari byo gutungwa kakuma gapima umuriro nabyo ntabwo ari byo naje kubera yuko nasanze ibyo ambwira atari byo ahubwo ari inyigisho mbi baba bigisha umuntu wanyigishije yarambwiye ngo ntizajye kwiga kubera bantegeka kwambara agapfukamunwa kandi sinzakarabe kubera ari ikimenyetso cy'inyamaswa kugira ngo nange nzajye mu ijuru kigiye kurangira. Umuyobozi w'Abadivantisite w'umunsi wa karindwi wa Field yo hagati mu Rwanda Pasiteri w'Umuremyi aganira na BTN TV yatubwiye ko ngo hari abasobanuye ibyanditswe nabi ndetse anashimangira ko itorero ry'Abadivantisite w'umunsi wa karindwi mu Rwanda ritajya rinyonya n'amabwiriza leta yigisha, yemeza ko ngo gukura abana mu ishuri ari uguca igihugu intege ndetse agashimangira akamaro k'ishuri. Abakusi n'abava mu itorero ry'Abadivantisite bakihimba ayo mazina yandi bikurikije n'inyigisho bashaka mu gushyira imbere, ntabwo biriya bigisha ari byo tuba twabigishije ahubwo basobanura nabi ibyanditswe. Burya Imana itwereka ko habayeho ibyorezo kuva kera kandi ibyo byorezo Imana ikaba yaratanze uburyo bwo kubyirinda birimo no gukaraba, birimo no guhana intera cyangwa se gushyirwa mu kato. Ibyo rero ni ibintu twemera nk'itorero ry'Abadivantisite umunsi wa karindwi, ntabwo tujya twigisha ibinyuranye n'amabwiriza leta iba yatanze. Uyu munsi yinagishimye cyane kuba hari abashoboye kumva bakagaruka mu rongo, bakaba abana bemerewe kugaruka mu ishuri, kuko ikindi kibazo gihari kuvana abana mu ishuri ni ukwica igihugu. Aho tumaze kubona insengero zifunguwe, bigitangira zigifungurwa abantu bazaga ari bakeya, ariko buhoro buhoro uko ba bantu tubonye batabonetse bagenzi babo basura nabo bagenda baza. Nkaba ntekereza rero ko ahari tunabonye amahirwe yuko ahandi hamaze kuza ibisabwa naho hafungurwa twafatanya na leta kugira ngo izi nyigisho tugende tuzirwanye. Umuyobozi w'akarere ka Ruhango Habarurema Valence agana na BTN TV avuga ko ngo nyuma yo kumenya amakuru inzego z'ubuyobozi zahagurutse ngo zifashe aba baturage bari baragaragaje ko banyuranye n'amabwiriza yo kwirinda icyorezo cya COVID-19, akomeza avuga ko mu murenge wa Bweramana urimo abizera benshi bo mu itorero ry'Abadivantisite b'umunsi wa karindwi kandi ngo harimo abayobotse izo nyigisho z'ubuyobe, gusa ngo hari icyizere cy'uko ubukangurambaga batangije buzagira akamaro. Abaturage batari mu karere hose bari mu murenge umwe wa Bweramana, cyane cyane akagari kamwe ka Buhanda, basengeraga mu itorero rya Adventiste ariko baza kugira indi myumvire itewe n'ibyo basoma mu bitabo, ubundi byo byanditse neza ariko bo bakabyita ukundi bakabyumva nabi, noneho bigatuma bavuga yuko ibyorezo nka coronavirus ari ibyaduka badakwiye kwirinda ahubwo basenga. Abo bantu rero ntabwo ari benshi ariko barahari ku buryo bashobora gutuma undi mubare w'abaturage wabo kwiyongera turamutse tutabihagaritse hakiri kare. Mu kwirinda coronavirus rero niyo iki batakoraga bo baravuga bati ntabwo ari byiza gupfuka umunwa, ntabwo ari byiza gukaraba intoki, ntabwo ari byiza, mbese amabwiriza yose agenda avugwa bagashaka yuko batayakurikiza bakaba ababyeyi ndetse bagagerageza no kubishyira mu bana babo, hanyuma icyatugoye kucyumva kuruta ikindi cyangwa se icyatubabaje nk'ubuyobozi ni uko bagerageje no gufuka abana ngo batajya ku ishuri, bababwira bati nimujya ku ishuri barabategeka kwambara agapfukamunwa no gukaraba kandi ntabwo Imana ibyemeye ishuri. Umwuka rero urarushaho kuba mwiza ahubwo bishime yuko imyumvire ya bagenzi babo yagarutse. Kuva icyorezo cya COVID-19 cyagera mu Rwanda mu karere ka Ruhango bamaze guhitanwa nacyo ni babiri, naho abakirwaye babarirwa ku icumi. Abatuye Gitwe ku Buhanda bazwi ku izina ry'Abakusi bagaragaje imyumvire mibi ku birebana no kwirinda icyorezo cya COVID-19 n'ubundi bigeze kugaragarwaho no kwigomeka kuri gahunda za leta zirimo gufata indangamuntu, kwishyura mituweli, umuganda ndetse n'izindi gahunda zigamije guteza imbere imibereho myiza, ariko bagenda bigishwa bamwe barahinduka. Iyi ni BTN TV. Ngendi Mahoro Samson ku Buhanda mu karere ka Ruhango.
arakoze mugenzi wacu Mahoro Samson tukiri mu ntara y'Amajyepfo reka twerekeze mu karere ka Nyanza aho abagabo babiri batuye mu kagari ka Rwesero mu murenge wa Busasamana ni mu karere ka Nyanza batawe muri yombi muri iki cyumweru bakekwaho gusambanya umwana w'umukobwa utaruzuza imyaka y'ubukure ribuka bivuga ko uyu mwana ngo afite imyaka 17 ariko ngo bakaba baramusambanyije aba bagabo bagera kuri babiri bakaba babikurikiranyeho kugeza kuri ubu inkuru yitabwa muri yombi ry'abagabo yamenyekanye muri iki cyumweru umwe ngo akaba yitwa Harindwi Intwari imyaka 23 mu gihe undi yitwa Hiradukunda imyaka 31 y'amavuko aba bagabo bombi ngo bafite abagore umwe umugore we aratwite undi afite umugore n'umwana umwe amakuru avuga ko aba bombi bakekwaho icyaha cyo gusambanya uwo mwana bikekwa ko ngo ataruzuza imyaka y'ubukure bivuga ko yasambanyijwe mu bihe bitandukanye nk'uko byatangajwe n'uwakurikiranye aya makuru muri rusange ubuyobozi bw'umurenge wa Busasamana bukaba bwatangaje ko aba bombi batawe muri yombi ngo ku itariki ya 16 Mutarama uyu mwaka akaba aribo batawe muri yombi buri wese ngo akaba hari ibyo akekwaho kuri uyu mwana utaruzuza imyaka y'ubukure kugeza kuri ubu ngubu ngo ubuyobozi bwo muri aka gace bukavuga ko uwo mwana bikekwa ko yasambanyijwe atakiba muri ako gace cyangwa se muri uwo murenge wa Rwabicuma uhana imbibi n'uwa Busasamana mu karere ka Nyanza ingingo ya 30 y'itegeko riteganya ibyaha n'ibihano iteganya igifungo cy'imyaka itari munsi ya 20 kitarengeje imyaka 25 kikiyongera bitewe n'ingaruka zavuye mu gusambanya umwana igihe ukekwaho icyaha agihamijwe n'urukiko nuvuga ko iyi ngingo ariyo imuhana umategeko reka tumikire abatumye turagaruka n'amakuru hari kuvugwa hanze y'u Rwanda mu rwunge rw'amashuri Nyandungu Great Lakes School Complex ishuri rijyanye n'ibihe mu ishusho y'uburezi nyabwo babyeyi aha niho wari warifuje ku mwana wawe arererwa muri uru rwunge hari ishuri ry'inshuke materinere rifasha abana gushyira mu nzozi ibyifuzo by'ababyeyi ku hazaza heza h'abana babo bigishwa ubumenyi butandukanye kidagadura bagasabana na bagenzi babo aba bana kandi basoza amashuri yabo basobanukiwe kandi bavuga neza ururimi rw'ikinyarwanda icyongereza ndetse n'igifaransa abana baziga mu mashuri abanza bazigira mu nyubako nshya zijyanye n'icyerekezo u Rwanda rwahisemo isuku igaragarira buri wese mu kigo mu byumba by'amashuri mu bwiherero bwabo bw'abakobwa cyangwa bw'abahungu kandi byose byujuje ubuziranenge umunyeshuri wa Nyandungu Great Lakes School Complex ategurirwa ifunguro rya mu gitondo na nyuma ya saa sita kandi ryujuje intungamubiri akeneye muri uru rwunge rw'amashuri twatandukanye burundu no kwandikisha ingwa ku rubaho kuko dukoresha uburyo bugezweho bwo kwandikisha marker Nyandungu Great Lakes School Complex ifite isomero rifasha abanyeshuri gukora ubushakashatsi mu byo biga no gukunda gusoma iki kigo kandi gifite computer lab aho buri munyeshuri yisanzura kuri mudasobwa ye bikamufasha kwagura ubumenyi akarangiza amasomo ye yemye amasomo yashojwe Nyandungu Great Lakes School Complex yateganyije imodoka zitwara abana zibazana ku ishuri ndetse zikanabatahana Nyandungu Great Lakes School Complex Discipline, hard work and knowledge. Mubyeyi andikisha umwana wawe imyanya igihari yaba mu mashuri y'inshuke ndetse n'abanza Nyandungu Great Lakes School Complex riherere Nyandungu ahazwi nko kwa Haji hafi yo kuri 15 bahinzi iki nicyo gihe cyo kwitegura igihembwe cy'ihinga kugira ngo twongere umusaruro ni muri urwo rwego company ya Barton Rwanda Limited yabazaniye inyongera musaruro z'ubwoko bwose harimo nk'amafumbire aterwa amababi nka Wuzo Macromix ifite na stika ivangwa n'imiti kugira ngo imvura cyangwa izuba ryinshi ntiriyivaneho Profit Standard na muri twe musanzwe mumenyereye umuti urwanya indwara z'uduhumyo mu birayi n'inyanya witwa Barcolat imiti y'udusimba na nkongwa na Rufuprometine na Boketi
tugufitiye kandi amapompo yifashishwa mu gutera imiti mu myaka yujuje ubuziranenge kuko aturuka mu bihugu by'i Burayi. Wifuza iyi miti cyangwa se kuyicuruza, waduhamagara kuri telefone ngendanwa 0788 73 84 83, cyangwa ukaba watugana ku cyicaro cya Barton Rwanda Limited giherereye Kagugu kuri sitasiyo ya Mereze. Barton Rwanda Limited, igisubizo cy'umuhinzi nyawe. Korere neza utere imbuto z'indobanure uzitere ku murongo ufumbeze ifu. Inkubi y'umuyaga ni ikiza cyangiza byinshi harimo no gutwara ibisenge by'inzu. Minemi irakangurira abantu gukoresha fil galvanize cyangwa imigozi yabugenewe mu kuzirika ibisenge, bakazirika neza sharopante zigakomera, bagafatanya neza ibiti bya mwikorezi n'ibyo basakariraho amabati bita traverse na rampa. Yamasafuriya yapfumukira ku munsi umwe akayo kashobotse. Uruganda Giant Utensils rwabazaniye amasafuriya akoze muri aluminium y'umwimerere adafatwa n'umugese. Tugufitiye amasafuriya meza ari mu ngano zose kuva kuri litiro imwe kugeza kuri litiro 17. Aya masafuriya kandi ari mu bwoko butandukanye, harimo nka Kia Pot, Giant Pot ndetse na Boxic Pot. Itegereze neza hatagira ukubesha, kuko amasafuriya yacu hariho ikirango cyiza cy'agasafuriya gatoya kari mu ibara ry'umukara. Abifuza kugura detail no kurangura aya masafuriya meza, mwadusanga mu mujyi munsi y'isoko ahateganye na La Galette umanuka downtown, cyangwa se mukadusanga ku ruganda aho dukorera I Masaka kwihara kuri paruwasi ya Masaka, cyangwa mukaduhamagara kuri 0786 55 95 25, cyangwa se kuri 0783 23 83 239. Waba uteka kumbabura cyangwa kuri gaze, amasafure ya Giant Utensils niyo gisubizo ukeneye. Amaganza ngaho mbi ibirinde mu gice bitatu hakurikijwe umumaro rifite mu mubiri. Ndabizi ngaho bimbwire ibirinde indwara, ibitera imbaraga n'ibyubaka umubiri. Aha, ibirinde mu kice cyiciro mu byubaka umubiri. Oya, biri mu bitera imbaraga ko n'ibinyamafufu. Ngaho mbwire inyama n'ibishyimbo bitera imbaraga. Oya, biri mu byubaka umubiri kuko n'ibikomoka ku matungo n'ibinyamisogwe. Inanasi n'ibirinde indwara. Ibyo nibyo nizere ko tuzongera kwirinda ibirayi ngo urashaka inyama zikugabanyiriza ibiro. Ni ukuri ntabwo nzongera kurinda kumenya. Mubyeyi, gabura indyo yuzuye umuryango wawe mu bushobozi waba ufite bwose. Indyo yuzuye igomba kuba irimo ibitera imbaraga, ibyubaka umubiri n'ibirinda indwara. Ku bana bato by'umwihariko bakenera ibyubaka umubiri kugira ngo bakure neza nk'amata, amagi, amafi n'ibindi. Ibirinda indwara nk'umutobe w'imbuto n'imboga kugira ngo batarwaragurika. Abagore batwite nabo bagomba gufata indyo yuzuye kugira ngo umwana atazagwingirira mu nda. Ubu butumwa mubugejejweho n'umuryango Help a Child Rwanda. Turashize Papa Sam. Mama Sam, nukuri nawe uru rubanza rwagutsinda. Si wowe watekesheje iki kirungo cya sante. Nukuri rwose mujye mwihanganira abantu. Ikirungo asante, wowe ugiye guteka inyama, ibishyimbo, imboga, ipilawu n'ibindi biryo byose ugiye guteka, ntihaburemo ikirungo asante kuko uburyohe bwo ni Abifuza kukigura muragisanga mu butike atandukanye. Ikirungo asante ni
Mumakuru hari kuvugwa hanze y'Rwanda reka turere mu gihugu cya Uganda aho Robert Kyagulanyi uzwi nka Bobi Wine uri mu bahatanira kuyobora igihugu cya Uganda yamaganye bimaze kuva mu ibarura ry'amajwi by'agateganyo bigaragaza ko Perezida Yoweri Kaguta Museveni ari we uri imbere. BBC yavuze ko mu mvugo y'uyu mugabo uhagarariye ishyaka rya NUP ari kuvuga ko ari we Perezida wamaze gutorwa n'ubwo komisiyo y'amatora muri Uganda itaremeza mu buryo budasubirwaho watsinze amatora y'umukuru w'igihugu yabaye ku munsi w'ejo tariki ya 14 Mutarama umwaka wa 2021. Ku munsi w'ejo Bobi Wine yari yatangaje ko amatora yagaragayemo uburiganya ndetse yemeza ko ubutegetsi bwafashe umwanzuro wo gufunga internet kugira ngo buzabone uko bwiba amajwi. Biteganyijwe ko uyu munsi Robert Kyagulanyi uri bugeze ijambo ku bayoboke be cyane ko yamaze kwemeza ko aribwo urugamba rugitangira. Uyu munsi akaba ari buze gutangariza abayoboke be akari ku mutima we. Kugeza ubu amajwi hamaze kubarurwa agaragaza ko Perezida Yoweri Kaguta Museveni ari we uzi imbere y'abandi bakandida n'amajwi agera kuri 63.92%, aho yatowe n'abantu bagera kuri 1,852,633 agakurikirwa na Robert Kyagulanyi ufite amajwi 28.33%, aho yatowe n'abantu bagera ku 821,874. Mu yandi makuru biteganyijwe ko ibihugu byo muri Afurika y'Iburasirazuba bizahabwa doze 39 million z'urukingo rwa COVID-19 zivuye mu muryango wa Afurika yunze ubumwe EU wamaze kwemererwa doze zigera kuri 270,000,000 zo gusaranganya mu banyamuryango bawo. Perezida wa Afurika y'Epfo Cyril Ramaphosa ari nawe uyobora EU ku wa gatatu yatangaje ko muri doze 270,000,000 Afurika iteganya kwakira izigera kuri 50,000,000 zizaba zamaze kuboneka hagati ya Mata ndetse na Kamena uyu mwaka 2021. Izi nkingo zizahabwa Afurika zikaba zirimo urwa Pfizer, AstraZeneca ndetse na Johnson & Johnson ariyo izatanga inkingo nyinshi. Biteganyijwe ko Pfizer izatanga doze zigera kuri 50,000,000, Johnson & Johnson izatanga 120,000,000 ndetse na AstraZeneca izatanga izigera kuri 100,000,000, zikazatangira gukwirakwizwa kuva mu mpera za Werurwe uyu mwaka. Ramaphosa yavuze ko iyi gahunda ijyanye n'umushinga washyizweho wa COVAX ugamije gufasha ibihugu biri mu nzira y'amajyambere kubona inkingo mu buryo bumwe kandi bungana. Mu gushyingo umwaka 2020 EU yashyizeho itsinda rishinzwe gukurikirana ko Afurika izabona inkingo zihagije zizatuma abantu bagira ubwirinzi kugira ngo Afurika ibashe gukingira 30% by'abaturage bayo bose, ni ukuvuga abantu 1,780,000 hakenewe nibura inkingo zirenga miliyari 1,500,000 kugira ngo buri muntu muri abo azabashe guhabwa doze ebyiri zikenewe kugira ngo ubwirinzi bw'umuntu abubone ube bwuzuye. Mu gihe ibihugu byinshi ku isi byamaze gusaba inkingo mu bigo byazikoze hakiri kare, biracyagaragara ko Afurika isa n'iyasigaye inyuma nubwo hashyizweho gahunda ya COVAX ariko ntabwo ihagije kukugeza Afurika ku ntego yo gukingira 30% by'abaturage bayo bose. Ni mu gihe ngo hakenewe ko hakingirwa nibura 30% by'abaturage bose kugira ngo icyorezo kibashe gucururuka. Ramaphosa akaba yavuze ko bari mu biganiro n'ibigo bikora inkingo birenga 10 kugira ngo hashakwe ibindi bisubizo. Mu gihe umugabane wa Afurika ukomeje gushaka inkingo za COVID-19 mu bihugu bitandukanye bo batangiye no gukingira iki cyorezo cya COVID-19, ni mu gihe kandi kugeza kuri ubu ku isi abantu bamaze kwandura COVID-19 bagera kuri 1,982,983. Muri aba ngaba abagera kuri 2,852,000 bamaze kwicwa na COVID-19, mu gihe abagera kuri 37,551,000 bamaze gukira COVID-19 ku isi. Leta Zunze Ubumwe za Amerika ziracyari ku mwanya wa mbere kugira abantu benshi bamaze kwandura COVID-19. Ubuhinde ku mwanya wa kabiri, Brazil, Uburusiya, Ubwongereza, Ubufaransa, Turikiya, Ubutaliyani, Espanye, Ubudage bukaza ku mwanya wa 10. Reka twerekeze mu makuru ari kuvugwa mu mikino hano mu Rwanda. Ubuyobozi bwa Kiyovu Sport bwafashe icyemezo cyo gusubika amasezerano y'abakozi bayo
kuva kuri uyu wa 15 mutarama umwaka wa 2021 nyuma yuko shampiyona y'icyiciro cya mbere ihagaritswe mu mpera z'umwaka ushize kubera icyorezo cya COVID-19 kwa 12 ukubuza umwaka ushize 2020 nibwo Ministeri ya Siporo yafashe icyemezo cyo guhagarika shampiyona yari igeze ku munsi wayo wa gatatu kubera ko hari amakipe amwe yagaragayemo ubwandu bwa COVID-19 mu itangazo yashyize ku mbuga nkoranyambaga zayo kuri uyu wa gatanu. Kiyovu Sport yatangaje ko yabaye ihagaritse amasezerano y'abakozi bayo ndetse izakomeza gushaka uburyo ibafashamo. Aho bagize bati dushingiye ku cyemezo cya Ferwafa cyo gusubika amarushanwa ya shampiyona kuva ku itariki ya 12 kuboza umwaka ushize 2020, ubuyobozi bwa Kiyovu Sport bwafashe umwanzuro wo gusubika amasezerano y'abakozi kugeza igihe irindi tangazo risubukura amarushanwa rizazira. Ikipe izakomeza gushakisha uburyo bwo gufasha abakozi mu gihe bishoboka muri ibi bihe bigoye isi yose by'icyorezo cya COVID-19. Turizera ko vuba ibikorwa bya siporo byongera kugaruka buri wese agasubira mu nshingano ze. Kwa 24 Ukuboza mwaka 2020 komite nyobozi ya Ferwafa yagiranye inama n'abayobozi b'amakipe y'icyiciro cya mbere bungurana ibitekerezo ku cyakorwa kugira ngo shampiyona yongere gukomorerwa. Kugeza kuri ubu ntibiramenyekana igihe imikino ishobora gusubukurwa nubwo hari amakuru y'uko byaba mu matariki ya 14 Ukuboza uyu mwaka 2021 nyuma gato y'irushanwa rya CHAN rigiye kubera muri Cameroon. Ferwafa iherutse gutangaza ko yamaze gushyiraho amabwiriza azakurikizwa ariko azabanza kwemezwa na Ministeri ya Siporo n'izindi nzego zirimo iz'ubuzima mbere y'uko shampiyona yemererwa gukomeza. Mu yandi makuru hari kuvugwa hano mu Rwanda mu bijyanye n'imikino, ishyirahamwe ry'umukino wo gusiganwa ku magare mu Rwanda Ferwasi ryatangaje ko isiganwa rizenguruka igihugu cyangwa se Tour du Rwanda ryari teganyijwe hagati ya tariki 21 na tariki 28 Gashyantare uyu mwaka 2021 yimuriwe muri Gicurasi kubera icyorezo cya COVID-19. Itangazo ryashyizwe ahagaragara na Ferwasi kuri wa gatanu rigira riti nyuma yo kureba uburyo icyorezo cya COVID-19 gihagaze mu bice byinshi by'isi ku buryo bitatwemerera gutegura Tour du Rwanda mu buryo bwiza, nyuma yo kuganira n'inzego zitandukanye za guverinoma, Ferwasi yafashe icyemezo cyo gusubika Tour du Rwanda ya 2021 yari iteganyijwe hagati ya 21 na 28 Gashyantare. Irushanwa rya 2021 ryashyizwe muri Gicurasi hagati y'itariki ya 2 ndetse n'iya 9 hagendewe ku matariki yatanzwe n'impuzamashyirahamwe y'umukino wo gusiganwa ku magare ku isi. Imyiteguro ya Tour du Rwanda kugeza kuri ubu ngo ikaba ikomeje, gusa bakaba bahinduye amatariki. Hano dusoreje amakuru twari twabateguriye kuri iyi saha. Reka mbibutse zimwe mu ngingo z'ingenzi amakuru yacu yagarutseho. Twabwiye ko bafite ababo barwariye ku bitaro bya Muhima biherereye mu murenge wa Muhima mu karere ka Nyarugenge batabaza nyuma y'aho bangiye kwinjira baje kugemura aho bavuga ko ngo hinjiraga uwatanze amafaranga, ibintu bashimangira ko ari ruswa. Naho bamwe mu baturage bo mu karere ka Ruhango bari barigometse ku mabwiriza yo kwirinda icyorezo cya COVID-19 baratangaza ko kugeza kuri ubu ngo bamaze guhindura imyumvire nyuma y'aho ubuyobozi bukoze ubukangurambaga. Hanze Rwanda twabwiye ko Robert Kyagulanyi uzwi nka Bobi Wine uri mu bahatanira kuyobora Uganda yamaganye bimaze kuva mu ibarura ry'amajwi by'agateganyo bigaragaza ko Perezida Yoweri Kaguta Museveni ariwe uri imbere mu majwi. Naho mu mikino twabwiye ko ikipe ya Kiyovu yafashe icyemezo cyo gusubika amasezerano y'abakozi bayo kuva kuri uyu wa 15 mutarama uyu mwaka nyuma y'uko shampiyona y'icyiciro cya mbere ihagaritswe mu mpera z'umwaka ushize kubera icyorezo cya COVID-19. Twabwiye ko kandi ishyirahamwe ry'umukino wo gusiganwa ku magare mu Rwanda Ferwasi ryatangaje ko isiganwa rizenguruka igihugu Tour du Rwanda yateganyijwe hagati ya tariki 21 na 28 Gashyantare ryimuriwe muri Gicurasi kubera icyorezo cya COVID-19. Reka mbashimire mwese twabanyemo aya makuru nshimira na bagenzi banjye twafatanyije mu kuyategura ndetse na tuyishimire Irene Ismail wamfashije ku buhanga bw'ibyuma, njye na Liliane Iradukunda. Mukomeze mugire ibihe byiza nurongerwa na gahunda BTN TV yabateguriye kandi mbarakiye kuzakurikira amakuru yacu arambuye ku isaha 3 z'umugoroba. Mukomeze mugire ibihe byiza, Imana ibarinde.